amazina y'ababyeyi n'insengero yamye Boniface Rucago no kuvuga ngo abantu bose barebye match abashoboye kureba match bayibonye mu gice cya mbere ngira ngo mwabirebye ntabwo twigeze dukina na Raperi twakinye na Nsoro n'abasifuzi babiri bari bari kumwe wabonaga buri wese yarari ku Rwanda rwa pe by'ukuri mu Rwanda njyewe nkunda Rayon Sports kandi abantu bose barabizi njye Rucago ndakubwiye ngo Raperi ikintu gisigaye ni ukuyikubita no kuyinoba tuzayinoba bino bino Raperi yigira ni no mpamvu ubona Raperi n'indege yayo itajya yize ihora yaka ni yo mpamvu indege yayo ihora yaka ni ibintu barayirera mu Rwanda reba kugira ngo dukine n'abasifuzi mu gice cya mbere niturangiza mu gice cya kabiri byongere noneho wabonye ko mace ubonye yuko ino mace igiye kurangira turasa nk'ibitego bitatu byose ukuvuga ngo nawe buriya yari amaze kuba Nsoro arashaje abyemere ni ukubera Nsoro cyangwa uko mwinaniwe ni ukubera Nsoro icyo cyo empuentere ni Nsoro nawe waryama aho yicara aho anywera hari agenda abizi ni ukubera kandi twaranabivuze si ubwa mbere Ferwafa irabizi ukubera iki buri gihe Ferwafa ihora izana Nsoro mu mace habuze abandi basifuzi uriya musifuzi arashaje arashaje mureba imyaka yamaze mu kibuga no kwirukanka ntabwo akibishobora ni ukuvuga ngo rero njyereke nkubwire njyewe urakoze cyane urakoze njyereke reka nsoze afata abafana ba Raperi